Uretse kambanze nicara. Bebe, wahagurutse. Uretse mbanze nicara akanya gato, umutwe. Okay, it's okay, ntari bicara, icara. Bebe, wakihanganye tukagenda, ukajya kuryama mu rugo. Uretse umunota umwe, uretse umunota umwe. Haguruka mwana, tugende, ngiye mu kazi. Nese uri kurira? Uri guseka iki? Umva nyiza, turi kuhita umwuka. Umva nyine nkubwire. Uretse mbanze nkubwire. Oya, uretse reka nkubwire ijambo rya nyuma. Hey guys, nizere ko mumeze neza aho muherereye hose mu gihugu, ndetse nawe utameze neza nizera yuko iyo wasenze ukizera Imana aribasha kuba yagufasha muri ibibazo tugenda duhura nabyo hano ku isi. So rero mbanje kubashimira mwese muri rusange, abanyarwanda, aba diaspora ndetse n'abandi bose bakurikirana channel yanjye. Rero nawe uje hano kuri channel yanjye nshyashya, uri mushyashya, ndagira ngo ukore subscribe, share na comment kugira ubashe kubona ibintu byinshi cyane. Rero amazina yanjye banyita Kelly nk'ibisanzwe. Uno munsi mbafitiye puranka. Nubwo mubona mfite imbaraga, wenda hari igihe mwaketse ko ndwaye, koko sindwaye, ahubwo ngiye gukorera chéri wanjye puranka. Namubeshye nimugoroba yuko unakoze impanuka, ariko abura uburyo ngera kuko atahatinze. Dore n'ubu ngubu ni nimugoroba, ndakeka muri kubibona, ariko ubu ngubu ngiye kumuhamagara, nibwo akora muri hoteli nyine. Ubu aka kanya nibwo baba babonye abakiriya benshi cyane, ariko turakundana, ngiye kuyaha kuko niba nkunda cyane. Ngiye kumuhamagara mubwire yuko byanze, ndi ahantu mu muhanda gutaha kandi nta muntu n'umwe mfite ndi buhamagare kugira ngo azanyure, kuko ngiye kureba niba yareka akaza, ahubwo naza agasanga ndi kumukinira puranka arabyitwara mute. Gusa reka nze muhamagare, sinzi niba ku kazi ke baramuha gahushya, gusa nyine reka numve nyine. We komeza ubane nanjye kugira ngo ibintu bigende neza. Gusa irihora cyabaye nayikuye kubera akazi kenshi. Alo? Alo? Sho, kwisi ufata fone se noneho? Kwisi ufata fone nta kazi ufite? Ndi mu kazi ariko nari nyifite mu mufuka. Umeze ute se? Umeze neza. Ndumva ufite vibe. Ndumva ufite vibe, naba nawe kabisa. Akazaba kanyiyumva, numva umutwe wenda gucika. Chéri, none se nakubwiye ko nakoze impanuka nimugoroba? Ntabyo wambwiye nawe. Nabikubwiye, ahubwo nakwandikiye, ubwo ushobora kuba utanabibonye. Oya Jesus, none uri hehe? Nyine urumva nari nagiye kwa muganga. Oh my gosh. Ba mutunini tugabanye uburibwe. Ariko umeze neza. Ariko reka nyine tuza mbanze nkubwire. Noneho ubwo natashye nimugoroba nyine, ari umutipe w'inshuti yanjye twari waje kunsura, yandwaje nyine muri uwo mugoroba kugeza ubu ngubu. Twumva? None nyine mu kanya yaratashye nimugoroba nyine, sa n'akari nimugoroba se. Rero ubwo ngubwo nari ngiye kumuherekeza, none ngeze kure, none ndumva kuza byanze. Oya, sinasema we ko na post wanjye ari umwana mubi, nubwo nasaba gutikatama imbabazi ko dufite n'akazi kenshi turi gukora, ubu biragenda ko naramuka amarushya ari bumwate ku mushahara wanjye. Mbwira inama y'icyo nakora. Sho, ni ukuri pe, ndagukunda. Nahamagaye abantu bose, bamwe fone ntaziriho, abandi sinzi nyine bari kumbwira impamvu zitumvikana ngo si bari hafi, kandi ndabizi nyine ni ukora hafi yanjye, ahubwo nagira ngo numve niba byakunda, ariko nakugoye. Wenda se bose reka musaba uruhushya nyine, ubwo narunyima ndareba nuko naruka nyine ndamucika. So nshobora no kubura akazi kanjye pe, ni ukuri nshobora kubura akazi kanjye, ariko nyine reka nze mbikore nze nkurebe. Sho, ni ukuri se buno ngume muri uno muhanda ko mbona abantu bose banereranye. Reka mubwire ubwo n'ibyanga nyine. Hati uri hehe se ngo muzima gusanga? Suze wa muhanda suka tujya mu rugo. Uretse nyine umunota umwe si ukupe nyine, mbanze mvugishe boss ugumaho. Ngumeho cya reka ahubwo nkupe kugira tumva ko amuje n'abantu. Nagira ngo nyine yari ari muri office, nagira ngo ngende fone mbe nyirambitse ahantu nyine ngende mubaze n'uko ambwira. Nyine ndahita nkubwira n'aba yabyanze, ubwo ndahita mucika nze, cyangwa ntabwo ari ngombwa n'ubundi ndabizi ko ataruma, reka nze nsohoke nze nkurebe, wenda ndongera mbwira abashuti banjye babe bamubwiye ko ngiye kuri tuwarete, nze mbanze nkurebe mugeze no mu rugo. Uraba ukoze ntariwe vayo unjyane gusa, utundi ndatwikora ntariwe, ubwo tuvugane nimugoroba wavuye mu kazi nubwo utaha nijoro. Sawa ntariwe, reka nze nkurebe. Sawa. So guys, nyine muri kumva araje ariko ndamubeshya, urumva nyine boss uburyo ari umugome, gusa nasanga nyine ndi kumukinisha muri ubu buryo, n'ubwa mbere mbigerageje ariko sinzi pe, gusa reka dutegereze mbashe kureba ibyo ari byo, niba koko ari bunyumve cyangwa tureta dutandukana, kuko bino bintu ngiye gukora birimo risike z'uko yabura n'akazi. Rero guys, ntabwo yasanga amagaze gutya, ngiye kwicara nyine arebe ko umuntu umutwe wamenaguye nyine, nshaka hano nicara, ubwo se niba ndicara hariya kanicare hano, nicara hano kuko hano ni muri kaburimbo, imodoka ishobora kuba yaza ikaba yananyuramo. Birabipfiye ntibiba amaraso ibyo ndi kumva, nizere ko ameze neza, nukuri ndi kumva nabisaze nataye umutwe, sohoka najye muhamagare numve mu izina rya Yesu, ibintu ndi kubona nibyo cyangwa ntabwo ari byo. Baby umeze neza? Nanjye imise ndwara, ibaze ndinze gucika, boss yanyimye uruhushya nje kukureba. Gusa umutwe uri kundya we. Oya. Avuri kuntumye. Nisi byakugendekeye gute? Je ndi kuva mu kazi nyine barangonze. Gusa nyine biraza kumera neza ningera mu rugo, ndabura utuntu biramera neza, ngo gushi tugende nkuvane muri imbe ujye kuryama, uraza kumera neza. Uruhushya bararugwaye? Namucitse boss, ariko nshaka gusubira mu kazi, nindeba n'abaranyirukana. Haguruka. Buretse. None reka ngiye nshaka uburyo nahagurutsa, buretse. Fata hano gusa. Ako nawe ntukave mu rugo uzi ko utameze neza. Ese ko umushuti yaransuye? Wari kumubwira ko urwe ntabwo ari kwirwa. Mfate mukuri sereri. It's okay, uramera neza. Ngiye guhita usubira mu kazi se? Ngiye gusubira mu kazi. Mbwira abashuti banjye bambwiye ko ngiye ku toilette, ariko ndebye nawe boss yananiwe. Hehe. Zamuka tugende. Gusa urakoze nyine. Ariko ni byiza kuba umeze neza, niba uraza kunywa ugenda ujya kunywa imiti n'igikoma neza, ko nawe ujye wiyitaho, ubanze urebe ibyo uri gukora wite ku buzima bwawe, nk'ubwo wari uvuye mu rugo uzi ko utameze neza. Ese nabura guherekeza umushuti wawe? Umushuti wawe se ni ibiki? Ari umushuti n'ubuzima bwawe n'iki kirenze? Ariko ntabwo uramera neza nuko natumwe n'indago, natumwe mu gitondo kandi na saa sita ndatumwe. Nta kibazo, gusa nyine ugende ujye kunywa imiti. Uretse mbanze nicara. Uretse mbanze nicara akanya gato umutwe. Okay, it's okay, ntari bicara, icara. Bibi wakihanganye tukagenda ukajya kuryama mu rugo. Uretse umunota umwe. Haguruka mwana tugende, ngiye mu kazi batanyica mba ndi kwiguma. Oya wimfata gutya. Ariko bibi ushaka umfate gutya. Noneho mfata mwana. Tugende. Gusa nyine urakoze kubwa buri kimwe unkorera n'umwanya wawe wigomwa. Ni ingenzi. Nese uri kurira? Uri guseka iki? Umva nyiza. Ndumva nyize kabisa. Ndi mu mikino, ndi mu bike. Uri kumva ugize ute? Ndumva nyize. Jesus. Ako wasaze ma havuda ute utagira. Oya nushaka unone. Ndumva nakize. Wari muzima wari uri kumbeshya. Ibintu uri gukora urabizi. Baby yari prank nagira ngo ndebe ko prank uri kuzi ko mba ndi mu kazi. Gusa akazi kanjye stop. Ubu akazi kanjye nibaramuka bagirwanye mudu wajya umenya ibyo kina. Nagira ngo nagutaka. Uri gukina n'akazi kanjye n'akazi kanjye nze kukureba. Amafaranga yose nagukatwa yose mbare rimwe nzayagu. Nyakire ubu yafatiye amere umutwe imitwe ntabwo nkunda ubugoryi ugira jya umuntu wajya ureka gukina nanjye. Baby please come on, iyi ni prank. Ndakwiyamye ndi muzima najya ndebe niba umuntu iyo mikino uzongera undi muntu maze gukina kuko maze kurambirwa nakwihanganiye kenshi maze kukurambirwa njye ndagiye. Babarira reka njye mu kazi kanjye, reka njye mu kazi kanjye mu neza. Siko ngukunda se si ubwa mbere mbikoze. Oya amafaranga ukase ndayabona. Ngiye mu kazi nawe ntuzo kumamaga. Babe. Uranze se? So guys ndabona byanze. Kandi sinshoboye kwirukanka kamuhamagara. Mubwire. Reka numve niba basi araza kuza kunyumva nkamusobanurira. Gusa ibi ni ibiki bibaye? Sha ntabwo nzi ko ari gutya. Baby. Baby nyumva ariko baby nyumva. Ubu uretse gukupa basi nkubwire. Ako se wambabare ukamfata kweli. Sha cyakoza guys simbizi nyine uburyo ndabimusobanura nubwo twabipanze noneho. Baby kuki uri kuhita umwumva? Umva nyine nkubwire. Uretse mbanze nkubwire. Oya uretse reka nkubwire ijambo rya nyuma, reka nkubwire ijambo rya nyuma. Reka nkubwire ijambo rya nyuma ugende. Baby reka nkubwire ijambo rya nyuma. Baby come on tuza ariko gabanya umujinya ungana gutya. Umva. Baby nyumva man, nyumva ndagukunda ariko basi mva nkubwire ikintu cya nyuma. Umuntu mukuru ujye umuntu mukuru ntukitware nk'abana uri umuntu mukuru rwose. Umva se basi unsange mu rugo nkusobanurire. Babarira sabaye. Umva uretse ijambo rimwe gusa. Noza. Cameraman sinzi kabisa ndabona byanze ibintu nateguye. Gusa nyine reka nanjye reka ndaza kumubwirana busarava mu kazi ko umuntu uri kunkupa gutya. Guys, ino prank nyine irambangamiye nyice vibe narinzi nakoze prank nyinshi nyine nzikorera abantu nzitegura gutya nzikari bure uburyo ari kuyita nkuko. Guys, sinzi nyine ubwo ngubwo reka nitayire ndaza kumuvugisha nimugoroba. Ni ukuri pe uriya mukobwa turakundana cyane naye mukoreye akantu n'amafaranga bari kumukatana.